hari ku isa 12 z'umugoroba nibwo Mbatezimana Timoteyo utuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Bumbogo mu kagari ka Ngara yinjiye agatungurwa no kubona umurambo w'umwana we w'imyaka 14 twaga Bonkeri uri mu idirishya nk'uko asobanura uko ibi byagenze ibintu by'amayobera utapfa kumenya uko bimeze bisabanye n'inzego z'umutekano ku buryo zabikurikirana amakuru dufite nuko umwana twamusize mu rugo ari muzima umwana tukajya mu kazi twese ari umudamu ari nanjye tukajya mu kazi tumusize ari muzima dutashye rero dusanga umwana yishwe kuko ibigaragara byo ukurikije aho yaguye n'uko yari ameze bigaragara ko yishwe namusanze hehe hari mu masaha asanga hebwo mwabimenye twabimenye hagati ya saa 12 na 20 kugira hafi saa 12:40 twamusanze amanitse mu cyumba ku idirishya ry'icyumba cy'abashyitsi dutashye turasaba ubutabera inzego z'ubutabera zidufashe nyine zikora iperereza ku buryo busesenguye bamwe mu baturage nabo batuye muri aka kagari bakomeza bagaragaza ko bashenguwe n'uru rupfu gusa bagasaba ko ubutabera bwakagombye gukora maze uwakoze ibingibi akaba yamenyekana umwana yiriwe mu rugo ngiye mbasha kujya ku kazi kuko nkora akazi k'umutekano muri Kimironko noneho bampamagara bambwira ko umwana apfuye ku birantungura nkuko rero ise w'umwana bikubwiye nasanze nanjye nk'ibyo naboneje amaso nabonye umwana atari ukwiyahura nk'uko bamwe babikeka ahubwo ari abagizi ba nabi bashobora kuba baramukoreye ibintu by'ubugome kuko yari yambaye bodaboda nk'uko nyirazo nk'inkweto ze nk'uko yari azambaye umwana yari yarambuye amaboko yashyize ku bibero ako kagozi rero kari muri giriyaje y'idirishya ryo mu cyumba cy'abashyitsi cyakora cyangwa uko isaba umwana bikubwiye inzego z'umutekano zarahageze cyakora cyo nabonye batwara umuntu w'umugabo umwe ntamenye izina rye bakurikije amakuru mbega bashobora abari bireba umudugudu bawe bakurikiranye ubwo n'ubwo mu cyo twasaba n'ubutabera bashobora gukurikirana ahabigize mu rwo ruhare nyine bakabana bakurikije nyine nabo uko babibonye yishwe uko umwana se w'imyaka 16 na ko imyaka 14 yajya kwiyahura yabuze iki yabuze se ibyo kurya nta makimbirane aba bantu bagirana mu rugo twebwe tukeka ko yishwe inzego z'umutekano nizo zakagombye gukora iperereza bakareba uwo muntu bakareba impamvu yaba yabiteye bimeze gusa ikigaragara cyo idirishya yiyahuyeho yarakandagiye hasi ubwo urumva ko yuko rero ntago ni ukuvuga ngo ni uwamwishe ntago wavuga ngo ni umwana wiyahuye uwo mwana bamwishe kuko ntago umwana wari ufite umutima wo kwiyahura yabanza kujya kuvoma umwana ufite umutima wo kwiyahura ntiyabanza kujya ku ishuri niba ngo ni umuntu wamucunze avuye kuvoma wenda mu bo bari bafitanye ibibazo ibibazo yaba bafitanye n'iwabo n'iwabo murasaba iki mu muri rusange twebwe turasaba inzego z'umutekano ko zadukurikiranira amakuru afatika kuko hari abakekwa basanga kuko icyaha kibahama ngewe numvaga ku bwanjye bamurasa ariko nyine ni igitekerezo cyanjye ariko nyine inzego z'umutekano nyine igihano cy'urupfu cyavuyeho uriya afite ukundi kuntu bazabigenza nyine kububasha bwabo ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni mu magambo make twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Bumbogo ari we Nyamuteri Inosa maze adusubiza agira ati oya ntabwo yiyahuye hari ibikekwa byinshi kuvuga arakekwa ko ashobora kuba yiyahuye cyangwa se ari ntabwo hari uwamugiriye nabi akaba yahamwishe kuko hari n'uwo wafashwe uretse dutsindiye iperereza rya ribu icyo bari bu kugeza kuri ubu ngubu umurambo wa nyakwigendera ukaba watwawe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda kugira ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyamuhitanye Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo
n'umuforomo witwa Ndagijimana Juste wakoreraga mu kigo nderabuzima cya Mahama ho mu karere ka Kirehe ukurikiranwe icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umugore witwa Murekatete Jacqueline ibakaba yarabikoze ubwo uyu mubyeyi yari agiye kwisuzumisha inda nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mahama Murinzi Vincent Manzi yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV. Hari umukozi wari usanzwe ukora akazi k'ubuforomo k'ububyaza cyangwa se umuforomo n'umugabo yakoreraga mu kigo nderabuzima cya Mahama saa yine rero n'iminota 30 zo ku uwo munsi navuze 23 z'ukwezi kwa gatandatu z'umugoroba twakiriye rero telefone y'umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Mahama atubwira ko mu makuru ahawe n'umubyeyi wari waje kurwaza urabizi ko kuri biro haba handitseho ko utanyuzwe na serivisi ushobora guhamagara iyi nimero ubwo rero duhamagara dutabaza tubwira ko uwo muganga yagerageje guhohotera nyine uwo murwayi mu gihe yamubyazaga umurwayi yaje yageze ku kigo nderabuzima babanza gusa n'abamukorera iby'abaganga bakora nyine byo kugenzura ko umwana ari muzima ahumeka neza kandi ashobora kubyara neza ubwo rero muri uko kubiri kubikurikirana umuganga wa nyine yakoze amahano niko nayita kuba yasambanye uwo mudamu ubwo ndimo ndashingira ku makuru nyine twahawe n'umubyeyi wari waherekeje uwo mugore waje kubyara icyo twakoze rero twahuye tuzana n'inzego z'umutekano turafatanya yaba polisi yaba ndetse n'inzego dukorana ku rwego rw'umurenge hanyuma dufata umurwayi tumwohereza ku bitaro bikuru by'akarere ka Kirehe dufata rero na suspect ubwo ndavuga uwo muganga ukekwaho kuba gusambanya uwo mubyeyi nawe tumushyikiriza inzego zibishinzwe ubu tuvugana ari kuri sashi ya polisi ya Kirehe ikibazo kiri mu bugenzacyaha ndetse nibwo burimo gukora kuri iyo dosiye rero ikindi ni uko dutanga inama buri munsi tuvuga ko mukuri buhari serivisi imaze ku murwayi ari ingenzi ku muntu umwakira ku kigo nderabuzima cyangwa se ku bitaro inama nta yindi ni uko banoza ibyo bigiye kugira ngo tubone ireme ry'ubuvuzi rifite icyo nakwita quality of health ubuzima bwiza ku babagana bakabona serivisi yihuse kandi ino. Nyuma y'uko uyu mubyeyi abimenyesheje inzego z'ibanze uyu muforomo akaba yarashyikirije urwego rw'ubugenzacyaha RIB aho kuri ubu ari kuri sitasiyo ya Kirehe ni mu gihe cy'icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato gihanwa n'ingingo y'ijana 34 itegeko nomero 68 akarongo kaberamye 2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano mu Rwanda aho rigena igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarengeje miliyoni ebyiri Frigence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Mahama ho mu karere ka Kirehe. Kuri munsi ambasaderi wa Israel mu Rwanda Aaron Adam yasuye akarere ka Ruhango aho yagiye gusura ishuri rya College Adventiste rya Gitwe ishuri risanzwe rigirana imikoranire n'igihugu cya Israel mu Rwanda uyu munsi ambasade ya Israel mu Rwanda nibwo yaje gusura iri shuri ariko ibazane n'inkunga yemerera ishuri ririmo guha abana cyumba cya mudasobwa zizajya zibafasha mu myigire y'aba bana umunyeshuri iga muri College Adventiste ya Gitwe gako ngo byari bigoranye cyane kuba ngo nta computer bagiraga ibyatumaga ngo bajya kuzitira abarimu babigisha ariko ngo ugasanga bibagora mu masomo yabo dukora pratique bizadufasha kongera ubumenyi bwacu no kwiyagura ibyo tuzajya ku isoko ry'umurimo dufite byinshi tuje abantu twiyo computer tuba tugomba gukora mu practice no gukora mu programme agiye atandukanye
tugiraga mu makayi gusa ntitubashe kujya kwiga mu gihe mu mashini imashini yarari makeya kandi atabasha gukora neza ugasanga n'abana bagira ngo muri batanu ku mashini bari kwiga harimo biology tuba dukeneye gukora ubushakashatsi kubera nta computer zari zihari byadufashaga ntabwo byadufashaga no mu mitsindire abonaga bitameze neza ariko nizeye ko computer yakemutse yaje nizeye ko imitsindire igiye kwiyongera ndetse n'abanyeshuri bakabona gukora amatematike neza. Uyu muyobozi w'iri shuri rya koleje Adventiste yagitwe Gilbert Nshimimana nawe avuga ko ngo byari imbogamizi mu mitsindire y'aba banyeshuri ariko agashimira ambasade ya Israeli yahaye ibi bikoresho bijyanye n'ikoranabuhanga siyansi ndetse na tekinoloji yo kuzaza bifasha aba banyeshuri. Bigiye kudufasha mu kongera imbaraga mu kwigisha sciences no gukora ubushakashatsi no kwigisha STEM imibare physics amasiyansi yose mu buryo bugezweho. Ubundi twabyigishaga ariko mu buryo navuga ko bushaje ubunono tugiye kujya mu buryo bugezweho imitsindire yiyongera cyane. Ikindi nacyo nakubwira byazamuye morali y'abana mu kwiga science kuko bafite ibikoresho byose bikenewe bafite facilities zose mu by'ukuri nta mpamvu mbona yatuma imitsindire itazamuka. Umuyobozi w'itorero ry'abadventisti b'umunsi wa karindwi mu Rwanda Byiringiro Hesironi avuga ko ngo aya ari amahirwe akomeye cyane kubona igihugu cya Israeli kigirana imikoranire myiza n'itorero ry'abadventisti mu Rwanda ndetse ngo bakabafasha no kuzamura uburezi muri rusange. Ni amahirwe ubundi reka tuvuge yuko abadventisti ntaho batandukanye n'abanyarwanda bose. Amashuri y'abadventisti kuhajya ni misheni y'itorero ikaba ari ngombwa. Muri iyo misheni rero harimo n'uburezi kuba nizera rero yuko iyi porogaramu yaje ahangaha isigaye tu influence abantu bose batuye ahangaha isi education turici hayi igize amahirwe ukabana byageze ku rwego rwo hejuru biragushimisha kuko n'abandi bazabyirukanka. Ibi ni nabyo umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence avuga ko ngo iyi mikoranire n'igihugu cya Israeli atari ubwa mbere iboneka muri aka karere ka Ruhango bitewe n'uko ngo isanzwe ibafasha mu burezi ndetse no mu bijyanye n'ubuhinzi cyane cyane agasaba n'abaturage batuye muri aka gace kujya baza bakihugura ku bijyanye n'ikoranabuhanga. Icya mbere dushima ni imikoranire hagati y'akarere ka Ruhango n'igihugu cya Israeli biciye muri ambasade ya Israeli mu Rwanda kuko nk'igikorwa cyakorewe ahangaha kuri koleje Adventiste do Gitwe ntabwo ari icya mbere mu karere ka Ruhango. Hari ibindi bikorwa byagiye bikorwa mu mashuri ndetse no mu zindi sectors atari amashuri gusa se ya ICT technology. Akarere ka Ruhango karabyishimira cyane kuko ni umurongo w'igihugu aho igihugu gishaka guteza imbere amasiyanse n'ubumenyi ngiro. Umuyobozi w'ambasade ya Israeli mu Rwanda Aaron Adam avuga ko ngabona ko leta y'u Rwanda yimakaje umuco wo kuzamura uburezi cyane cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse no mu bumenyi ngiro. Avuga ko ngo ambasade ya Israeli mu Rwanda nayo yiyemeje gufatanya na leta y'u Rwanda kuzamura uburezi mu turere tugiye dutandukanye tw'u Rwanda. Ntabwo ari mu Ruhango gusa, ni mu Rwanda muri rusange. Uburezi ni igice guverinoma y'u Rwanda yashyizemo imbaraga menye kuhazaza heza haba mu bijyanye n'ubuhinzi mu buzima ikoranabuhanga n'ibindi bitandukanye. Guhangana ku isoko mpuzamahanga bisaba kuba ufite ubumenyi. Uko nabivuze haruguru tuzana abarimu bavuye muri Israheli bakigisha abanyeshuri hano. Turashimira cyane akarere ka Ruhango kamwe mu turere dukorana. Ishuri rya koleje Adventiste yagitwe ryishimiye cyane kuba ryahawe iyi nkunga na ambasade ya Israeli mu Rwanda ikaba izafasha abanyeshuri mu kuzamura imitsindire yabo ya buri munsi cyane cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse no gukomeza guhanga udushya. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahanini muri koleje yagitwe ndi mu murenge wa Bwiramana. Ahanini mu ishuri rya koleje Adventiste ryagitwe ndi mu murenge wa Bwiramana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.